radiyo umwe munsi turi kwa kabiri tariki enye z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2024, tukaba twinjiye muri studio za radiyo umwe duhita tumanuka mu karere k'ibiyaga bigari, cyane cyane duhera mu Rwanda ndetse tuzi no kwambuka tunyarukire mu karere k'imirwano turebe uko intambara zifashe, cyane cyane ko tubizi neza ko ino weekend itahiriye RDF M23 kuko bishwemo benshi cyane mu bayobozi bakomeye b'ingabo, ariko ibyo twatuza kureba tubireba uko byagenze kwa gatanu kwa gatatu ku cyumweru ndetse n'umunsi w'ejo hashize kwa mbere. Banyarwanda Banyarwandakazi, nk'uko tudasiba kubagezaho uko ibintu birimo kugenda byihuta cyane, nakugira nkunda kubabwira ngo ikibazo cy'igihe nyuma y'ibi byose, nyuma y'izi ntambara dufitanye urubanza n'umuntu bita Paul Kagame na RDF na FPR. Yiwe abantu batayibonaga ko ari ibintu bizashoboka, ariko uyu munsi urabona nkeka ko inyenyeri izatugeza ku ibyo bintu itangiye kugenda igaragara. Mureke rero turebe mu mubiri yaje ya Rwanda Classified, aho hari abanyamakuru barenga 50 bahagurukijwe n'urupfu rwa Ntwari William wishwe, bakaza kubeshya ko yakoze agisida y'imodoka. Ariko nk'uko mwaje kubyumva, ubu ni ahantu harimo kwica urubozo bakundi bica abantu, harimo kubisha Kizito ngo n'umuhungu wa Paul Kagame uriya w'umusirikare, nawe baba baramuhamagaye ngo ajye kureba uburyo za killing machine zikora akazi, nawe bamwigishe. Ibi byose akaba ari bikomeje kugenda dukoraho iperereza kugira ngo tuzamenye neza se byagenze gute, cyane cyane ko twumvishije ko uriya mwana asa naho ngo we atabishimye, aho yabaga ati ibyo aribyo byose niba mwagombaga no kumwica byibuze ntimwakagombye kubanza kumwica urubozo. Ibi akaba ari ibintu tugenda tubona ko mu by'ukuri rero gatsiko ibintu bigenda bamerana nabi cyane, cyane cyane aho izi raporo zatangiye gusohoka, abanyamakuru benshi cyane, abanyamakuru bava mu bihugu 11 bakaba ari ibinyamakuru bikomeye cyane byo mu Bufaransa, byo mu Swisi, byo mu Bubiligi, ni ibihugu 11 byose bikomeye by'ibihangange cyane. Ibi byose ukabona ko ari ibinyamakuru byaherekeje Paul Kagame mu rugendo rwe rwo kwifatira ubutegetsi nk'uko mwese mubizi, ariko ukabona ko noneho bigaragara ko baje gusanga baribeshye, bakaba bavuga bati dushobora kuba twarahetse impyisi tuyisita intama, ikaba impyisi yaratangiye kurya intama. Ahubwo ibi byose tukaba tugenda tubireba uko byagiye bigenda rero, aho intandaro y'ibi byose ni ukugira ngo ibi byose bitangiye kujya ku karubanda, ibi byose bifite ibintu bigenda babizamura. Twongere twibukiranye gakeya cyane, dusubire inyuma dutekereze turebe umuntu bita Faci. Aho umuntu bita Faci nababwiye ko izi ntambara zigitangira muribuka bakirimo kurwanira hariya za Runyonyi na Cyanzu batarafatana za Bunagana, nababwiraga umuntu bita Faci impamvu ubona ko FARDC irimo kurwana mu buryo buri defensive kugira ngo bahagarike umuvuduko wa RDF. Ariko mu by'ukuri nababirekaga ko mutagomba gucika intege, ko nabekaga ko uburyo Faci cyangwa Felix na basirikare barimo kurwana iriya ntambara, kubera ko umuntu wita Paul Kagame we yari yariteguye imyaka myinshi cyane, mukaba muzi neza ko umuntu wita Felix we yari afashe ubutegetsi nta n'igisirikare afite, ikintu kirimo abakozi ba Kigali n'ubundi nk'uko mubizi, abenshi bagiye binjizwamo muri ziriya mixage na brassage bajyaga bakora ku buryo abenshi usanga ari abantu bakoreraga Kigali. Ubwo rero FARDC yakomeje kugenda irwana defensive, narabwiye nti Faci iburyo arimo kurwana ino ntambara njyewe turi kumwe rwose, mugire icyizere kuko bimusaba kubanza guerre diplomatique, akarwana guerre médiatique, akarwana noneho akazamuka no muri guerre économique, noneho yarangiza no ikamutegurira urugamba rwo kuguta rwa gisirikare nabwo yari arimo. Ibi byose ukabona ko uko rwose nagiye bibabwira, murabyibuka abantu twabanye mu biganiro kugira intambara zatangira, nagiye mbereka ko umuntu strategi z'umuntu bita Faci mu by'ukuri arizo. Hari abantu batabyemeraga wenda ibyo nababwiraga gutya bati Kongo ni ukunanirwa ni ukugira gute, ariko ngiye namberekaga ko umuntu bita Faci arimo kwirinda kwinjira mu ntambara na Kagame witeguye ngo noneho amwije mu ntambara ziri direkite n'ibinyuma bya Kigali n'ibiki byose Kongo itaritegura. Ibyo nababwiraga no mbyuka neza bizi ntambara zitaye mbwira nti Faci arimo arwana defensive n'uburyo mu kugenda arwanamo yirinda pereta agira gute abayinga time kugira ngo abanze akore iyo diplomasi, ngo abanze akore iyo guerre médiatique,
ndetse na guerre économique yari igoranye cyane, ariko umwanya yamubona Kigali avuga ngo umuntu bita Facungwirigwa agenda ngo yirukanka cyane, ariko uyu munsi ubona ukaba mutangiye kubona ko bigiye gutangira birimo kugenda bitanga umusaruro, kuko buriya turimo turabibona ko ibi byose mu mubona ibinyamakuru 50 from nowhere byaje kubita hariya, wabonye umuntu bita Faci mu buryo guerre diplomatique yakomeje kugenda ayipusamo, nabyo biza bikaza gufungura na guerre médiatique, kandi iyo guerre médiatique ije buriya twabyita ko aba ari nka kwa kundi umurabyo kubita none bakazana ya nkuba izi kubita noneho senya senya. Ubu murabona ko gatsiko umuntu bita Faci amaze kugashyira hagati muri centre bagakubitira ahantu hakorobye rwose mu kadeyi, ubona ko intambara ya diplomasi Faci yarangije kuyitsinda, agatsiko yarangije rwose kazituraho ya migozi y'aba western yari kaziritse, tukajya muri mediatike yo mu mwanya ibona byose bifungutse, ntabwo bipfa kwifungura ku bantu bazi neza kandi bareba kure, baba bazi iminsi ya nyuma y'abadiktateri babandi babashyizeho iyo batangiye kubarekuza babatereza media. Iyo yewe gere mediatike yinjiyemo umunyagitugu buriya aba yagiye yatari uzi gusoma ibihe ngo arekuze agire ibyo asova n'izo nshuti zigira ibyo zisova, agashaka kwinangira nka ba Sadamu nka Mobutu bariya, nuko biza kugenda bagenda mumanura buke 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 buke, kandi usibye ko ibintu bikomeye cyane babonye ko batangiye kugenda berekana ibyaha byose Paul Kagame na sisiteme ye bakoze, very soon bari buze kubageza bagiye kuzasohora n'amadokima y'uburyo bakoresha amafaranga y'inguzanyo cyangwa imfashanyo babona, ibi byose bazagenda bakwereka batibura uburyo na buriya butunzi bwose bigwijijeho buzafatwa n'aho baba baraguze ayo mazu hose cyangwa baragiye guhisha ayo mafaranga hanze hose. Ibi nibyo birimo kugenda bitegura, ukabona ko mu by'ukuri bwa butegetsi bwa Paul Kagame bwari bwaragiye bushushanywa na media. Uyu munsi banone ya media yamushirishingaga ubona ko niyigarutse gusenya bya bindi bari babizi neza ko harimo ibyo byose byo gutekinika, nk'uko Louise Mushikiwabo yavuze ko ngo le mot technique ngo bayishyize muri dictionnaire kubera abanyarwanda kubera amanyanga bakora ibintu bakora bacurabiranya n'iki byose, tukabona ko umuntu bita Felix wa Congo yakoze ibishoboka byose nubwo byamugoye yashyiramo imbaraga nyinshi cyane, akaba arashoboye kuba uyu munsi wa none mubona ko hari ibikorwa byinshi birimo bigenda biza, agatsiko babuzaho ayo bacira n'ayo bamira, urabona ko bahangayitse ngo ibinyamakuru byose bikomeye byo ku isi ngo birimo bitangira kuvuga bitagenda ni mu Rwanda bw'ubwicanyi bakora byo bakoze gutwara ibya Rwanda kugira gute ngo ni ugushaka gutobya amatora, kabaza se ni agatsiko mwe kuba kubaza impamvu mwishe Kizito kizitahurira he n'amatora, kuba kubaza impamvu mwishe Ntwari ahurira he n'amatora, kuba kubaza impamvu mwishe Sitti Sinda Shonga i Nairobi na Musanga Mfura ibyo bihurira he n'amatora, kuba kubaza uko wishe Patrick Karegeya bihurira he n'amatora, kubaza uko wishe Rivokati muri Mozambique ibyo bihurira he n'amatora, ibyo kuba kubaza uko wishe Rwigara bihurira he n'amatora, bakubaza uko wishe Rwabukamba bihuriye n'amatora, kuba kubaza ko wasenyeye Baninyari ugasenyera abantu abaturage 600 utabishyuye amafaranga yari yabigenewe kugira ngo yatanzwemo nk'abashoramari bashaka kugira ngo hari ahantu bahimura abaturage kuba bishyuye amafaranga mwebwe mukayakubita mu mufuka, bihuriye n'amatora. Ibyo tukabona ko mu gatsiko babayeho bwa buzima bw'imyaka 30 bwo kubeshya amahanga bafite na bya n'ababaye imperialiste bya bisambo by'abazungu bafatanya kwiba, babayeho ubwo buzima bwo kubeshya, uyu munsi wari washaka no kubeshya isi yarangije gukubita ku karubanda, ariko nababwira ngo umuntu bita Paul Kagame na FPR iwe baba western za media za mu design zikamugira icyo ari cyo, bakubise umuceri bamenye umuceri amashaza bamenye ku hasi hayo reko ibyo namabwiye banyarwanda banyarwanda kazi ntore ntore kazi bana bo muri FPR iminsi mwigeze muyibona itunguka kambibariza akugina njya nkunda kubabwira ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza, ni ibi nababwiraga hari abatarabibonaga, ndibuka mu myaka 35 ishize nyambabwira ngo sindi umupfumu ariko ibyo mbabwira muzabibonesha amaso, ahangaha niho ngihagaze. Batangira kubona ko ubutegetsi bwa Paul Kagame burimo kugenda burindimuka, nabwira ngo ubutegetsi bwa Paul Kagame
ingoma ya Paul Kagame iri kuri de Santa 40 degre imyaka itatu ishize, hari abatarabyumva ngo Kagame ngo arakomeye ngo agize gute, yatamenye abo bamukomezaga natwe tuvugana nabo kandi twabasobanuriye ibihagije kugira ngo nabo babone ko ibyo bashyigikiye ari ibinyoma gusa. Ibyo twabwira ngo ubutasi bwa Paul Kagame bwubakiye ku musenyi, umuyaga nuwuha bizahirima. David bakajya kura ati ushaka kubona amabuno y'inkoko ngo ategeza umuyaga aho umuyaga warahushye. Nimwe turimo tubona ko mu by'ukuri rero izi mpfu zose Paul Kagame yagiye akora, iri dokimante za iyo tugiye muri mapping report, ibyo bakoze byose biri ku karubanda, aho umunsi wa none bakaba bagize ihungabana ryo kubona ibinyamakuru byo ku isi byose bije kwerekana uburyo killing machine ya Paul Kagame itigeze ibaho mwe no mu gihe cy'abanazi. Ibintu biteye ubwoba kubona umuntu wazamuwe nk'intwari ngo yahagarikishe jenoside akaba arimo aregwa jenoside n'ubwicanyi bwambukiranya imipaka, kugeza nubwo asanga abantu iyo bahungiye bamuhunze n'abanyamahanga. Ibi byose bikwereka ko nanyakunda kubabwira nti mu minsi ya nyuma y'ubutegetsi bwa Paul Kagame abantu bazatungurwa. Nanyakunda kubabwira nti mu minsi ya nyuma y'ubutegetsi bwa Paul Kagame abiringegame bazakorwa n'isoni kandi bazumirwa. Nanyakunda kubabwira ngo abiringiye Paul Kagame ni nko kwiringira inkwi mu nzu bwa kica gutamaza. Yaga yirirwa bica abantu bakica ba Kizito ngo mubereke ko ngo akomeye ngo nta nicyo bamuvugaho ngo nge ndabarasa ngo inyundo ngo ngira gute, ariko uyu munsi wa none bamurahumukira mu kwa nk'intwari. Ibi byose twagumye kugenda tubibwira abantu. Hari nababwira ngo iyo turi mu rugamba ntabwo tuza mu rugamba dukina. Abize kuvuga ngo izo za YouTube, ariko icyo batamenya ni uko tugera kure. Tugera kure, mesaje zacu zigera kure. Abakurikiranye izi ntambara zo muri Kongo akenshi na kenshi, intege mbwira ni uko muri Perezidansi Kinshasa, umuntu ushinzwe kumva mu maradiyo y'Ikinyarwanda yose, ushinzwe kuzunda amastrategi yose, ubonye ko amastrategi twabahaga izi ntambara Felix yayakurikiranyije, ubonye ko twanateguye ino ntambara nkubita map y'intambara y'umuntu bita James Kabarebe n'uriya Mubaraka Muganga, umuntu bita Fatou yabishyize ku murongo byose uko intambara nayiteguraga, niko rwose yirwanya. Umunsi wa none ukamubona ko mu by'ukuri intambara inaniye Paul Kagame, guerre médiatique arakubiswe kandi nta kiraza, bino barimo kubasoma utuntu duke cyane, murimo mubona hazasohoka byinshi cyane ku buryo n'abari imbere muri FPR bazasigara bivuga bati what, Kagame wabikoze eh, n'uyu niwe wamwishe eh, n'uyu niwe wamwishe eh, burya n'uyu niwe wabikoze. Abantu bazatungurwa cyane, ayo nkubwira ngo he, biriya binywa amaraso iminsi yabyo ishobora kuba ibarirwa ku ntoki kandi ababere ibigwari, nta nubwo bakunda nabo babyaye. Amateka ngira ngo ntacyo yabigishije, ariyo mpamvu ajya akunda kuvuga ngo amateka yisubiramo. Abona ko mu by'ukuri byose birimo kuza, mugabo namubwiye ntirukanwa uta Kabarebe nkugira inama uzabisohokemo neza udasebye, uvugane n'Abanyarwanda tujye kuri table ronde ngo nibimanuka ukandi uzamuvuga azamwica. Icyo atigeze amenya, ntabwo ntekereza ko Paul Kagame na system na killing machine we bigeze batekereza ko iminsi nk'iyi bazayibona, aho radio zose zo ku isi zikomeye zibyuka mu gitondo zishyira ku karubanda ubugome bwa Paul Kagame na killing machine yiwe. Hamenyeka abakunzi biriya ngoma bigize abone no misi za Banyarwanda akibitwara babwiye umurava Fezeri Dogere hagiye ntabwiye ko umuntu bita Faci afata kirya cyemezo ati ngiye nzakora ibishoboka gere ekonomike ngo barimo bamufatira mbariga ahantu hose tujya tuye twose ava n'aho hariya hose agenda saa ku maho hose muri za Kongo hose kredibilite yiwe yari afite mu bashu mu gushura amabuye umutwe Fatima agenda ayisenya yose, ayo mabuye wagira ko hariya amaraso yose kerekomini ekonomike aramufite. Ese mwumvishije umuntu bita Rwangombwa avuga ngo bitegure ko bagiye gufatirwa mbarigo ngo bazabinyuramo ngo nta kibazo ngo n'umushinga ngo byigeze no kuba noneho bagiye kuyifata bayifashe, kandi umuntu bita Faci ibi byose yarangije kubizunguruka ba bandi bose bari bafashe Kagame mu ntoki ngo adahungabana, ubu bose bari kuri side ya Faci. Kigali bari mu mazi abira
biruta ngo ntabwo twaza tunyeganyega ngo baribwira ko ngo korohe ngo tunyeganyega ku buryo ngo bapfa kuvuzana ibintu nk'ibi ngo bigatuma ubutegetsi bugwa. Ugiye kugwamo ubureba, kandi wowe biruta uzamera nka minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Saddam Hussein. Nawe urabizi neza ko hari ibyo uzabazwa n'Abanyarwanda, urabizi neza. Iyo tuba tubabwira ngo Umunyarwandakazi bibyo tukomeje kugenda tubivuga, ubwo nababwiraga nti sikoyini zibasura i Kigali, bariya bajenerali bazavuga, sikoyini zibasura i Kigali, bariya badepite n'abasenateri bazavuga. Hari abibwiraga ko ari ibiturika gusa. Twebwe turi muri diplomasi, turi mu ntambara, turi muri mu ntambara z'ubwoko bwose, mu ntambara bibwira ko ngo amagambo ngo ntacyo ngo zabakoraho. Ariko uyu munsi wa none mu gatsiko barimo batitira. Kagame ngo izo YouTube ngo ibiki byose, izo YouTube niba zishobora gutuma twinjira muri White House tugiye gutanga ibibazo byacu, niba zishobora gutuma twinjira Oslo tukajya gutanga ibibazo byacu mu burenganzira bwa muntu, niba zishobora gutuma tugeza ubutumwa bugomba kugira uyu munsi wa none, rezilita y'ibyo byose. Wewe uvuga ko ngo ariko kwari gutera abantu ubwoba, niko kundi bafata abantu bakabahungeta, abantu nkabacyuma bakabafunga, abantu nkabadamange bakabafunga, abantu nkabaye Emmanuel Karasira ugasanga babafunze, abantu nkaba Rashidi ugasanga babafunze. Kuki niba mudatinya YouTube se, kubera iki ngo bavuge gusa ngo nimubatinye? Kubera iki mubafunga mukanabica? Ibi byose bikwiye kumenya itugu abashaka kugira ngo abaturage batagira amakuru. Ariyo mpamvu twavuze ngo twegure urugamba turwinjiramo, ntabwo twarwinjiyemo tutazi ko bigoye, tutazi ko bamwe muri twe tuzaba ibitambo, ariko tukavuga ngo twebwe urugamba turimo turaruzi. Aho kuba imbwa, wabimva? Njya nkunda kubisubiramo. Aho kuba imbwa, wabimva? Kandi aho kuba imbwa y'igihe cyose, waba intare umunsi umwe. Icyo ntago ari ugupfa, icyo ni ugupfa. Izina ryawe ntihazagire umuntu uryibukira ku kintu cyiza ryaba ryarakoze. Mu bifubagane hariya, ngaba jenerali y'ibirokoroko, ngaba koroneri, nka ko iyi minsi batangiye kuyibona igenda itukura. Ngaba mu ntorekazi babonaga mu rutapfa kabone kiringa mashini bica abana b'Abanyarwanda, bungu ni ingoma barimo barengera ngo nta kibazo ntaki. Ariko uyu munsi wa none, iyi minsi ntabwo mwigeze mwitegura, ntabwo mwigeze mutekereza ko hazaho munsi iminsi nk'iyi Paul Kagame azaba ashyirwa ku karubanda na sisitemi na kirinya mashini yiwe. Banyarwanda, nta kirazo, nta kiraba. Aka ibyo twagiye tubibabwira, tukabwira ngo nashyira umupira hasi, Kagame na FPR afite byinshi byo gutanga, yakagombye gutanga inda y'abakuru, akagira ngo ni imbabazi, akagira ngo ni feva tumusaba. Mu by'ukuri, akagombye kuba afite inyungu nyinshi cyane, akamaze kugeza Abanyarwanda, yika ko nari umwe imbabazi ntazo bazamugira kuko uyu mugabo nibyo amaze gukora biteye ubwoba. Ako kibazo se bizamumarira iki gusiga asenya ibyo yubatse? Mu byo yubatse kandi harimo n'abuzukuru, mbese arifuza kuzasiga byose bisandaguritse, n'abuzukuru bakazajya nabo baharebera kure kuriya. Ibyo byose nibyo tubaza tukavuga ngo uriya mugabo ni n'ikigwari. Bita Paul Kagame arikunda cyane, waribibonamo. Yabivuze ngo ntimutangazwe no ko ari igihe igihugu cyacu ngo kizaba gituwe n'abanyamahanga gusa, ngo kandi niba ngombwa ko ngenda ngo nzasiga nsenye, ngo nzagisiga uko nagisanze, ngo kazagisiga mu maraso n'imiruho. Niyo murabibona biza Abanyarwanda mwacecetse. Urebe umugabo igihugu kirimo kiragenda kijya mu manga, kijya mu mwobo, intorekazi ziri aho ngaho ziraturamye. Gusa kindi zabibyara ikindi, ngo buri uriya mugabo afite amayeri igihumbi, ashobora kuba asigaje nka magana angahe azitabaza akabitambukamo. Ariko Abanyarwanda cyo batarimo kubona, cette fois-ci ntabwo bizakunda. Ibyo byose rero ukabona ko ari uruhurirane rw'ubugome ndengakamere. Iriya ngoma ya Paul Kagame, kirinya mashini ya Paul Kagame, bakoreye Abanyarwanda muno myaka 30, aho bagiye bakomeza gutoteza abantu, kwica abantu, guhungeta abantu, kunyanyasa abantu, ndetse n'abahunze bakabasanga bahungiye bakabica, batwara imitungo, bakagira n'ujya gusenya muri za kangondo ya mbere n'iya kabiri umaze kuhitabara inyahe, ukabirukana ugashyira ku mihanda abantu benshi cyane. Karindwi tujya tubona ko mu by'ukuri byose bizagira ingaruka zikomeye cyane, ariko ibi byose tukaba twagiye tubibwira abantu bakurikiye ibiganiro nagiye nkunda gukora, naberekaga mu minsi ya nyuma ya Paul Kagame uko bizagenda, uko abadikteri bagenda. Ibi byose mutangiye kugenda mubibonesha amaso, kandi ibi byose narabibabwiye. Ngo n'abafeze Rudegere ngo bazi kwica, ngo bazi kuniga, bazi gufunga kandowingi, bazi kwirirwa bicira abantu muri za safe house, bazi biki byose, ariko ibyo byose bikirengagiza ko nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Ayo muri munsi kunda kugaruka bavuga ngo
nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR dufitanye urubanza. Paul Kagame n'aba bose bamushyigikiye bagumya kunyanyasa, bagumya kwicira abantu, bagumya gutwara ibya rubanda. Ukicara Rwigara ukumva nta kibazo rwose, ngo namwishe yarenze umurongo utukura. Ukica Patrick Karegeya mushiki wabo ngo apfuye nk'imbwa. Ukica ba Sitisenda Shonga ngo yarenze umurongo utukura. Ukumva kuri umwicanyi utamenye. Iyi minsi ntabwo wigeze uyibona, uyirota ko uzayibona mu gihe runaka cyawe. Wakanze Abanyarwanda bakora ibyo ushaka, wasanga hanze urica, ari imbere mu gihugu ukora ibyo ushaka, ufata itungo rye ajya kubaga igihe ashakiye. Ariko aba bose bari mu bwicanyi, aba bose muri muri ya mashini, abo izo piyese zigize iyo mashini, killing mashini, abo bose bayigize. Dufitanye urubanza Banyarwanda. Misiri nkeka ko twabivuga nti we mwarabyirengagizaga, umugabo arakomeye, nta muntu ukomeye ubaho. Twarabwira tuti Munyamerika gukoresha imyaka 30 uwo utaba warakoze exit ukazavaho nk'imbwa, ukavaho nk'ingegera. Ibyo muzabona. Ntabwo Paul Kagame yakoze neza kurusha ba Saddam Hussein, ntabwo yakoze neza kurusha abantu bita ba Kadafi cyangwa abantu bita ba Mumbutu bariya bose. Iki cyarageze baragenda. Akureba Kagame we azasiga inkuru, azasiga inkuru. Kuko turimo turavuga miliyoni 10 z'abakongomani, turimo turavuga umuntu wigize tipo tipo kugira ngo ageze bariya ba imperialiste na mbino bikompanyi metropolitan companies ku mabuye y'agaciro ya Congo. Wajya wamutumye amafaranga, hariho abanyarwanda yavuga ngo hari abagabo ngo barya utwabo bakarya n'utw'abandi. N'uyu bavugaga rwose ni Paul Kagame. Ubona ko mu by'ukuri yigize igihangange, ateza izo ntambara zose, akurikiye akaziteza ziteza ageze gute. Ariko noneho ntiyahagarara no mugumya kwica abo Banyarwanda n'iki byose. Ariko uyu munsi wano ngumya kubwira abo bose bibwira yuko bazaguma aho ngaho mu kintu kidahana kitarimo ubutabera iki. Ariko iyo minsi tari muzi ko izaza, ngiyemera ahinguka mu ikorosi rikomeye cyane, aho Paul Kagame na timu yiwe kiringi mashine mukati kose ryabananiye. Bararihera he, bararihera he mu bitafaci mu mpande zose, mu nguni zose yategeyemo. Nibazo bikomeye haranyerera. Paul Kagame ari mu bunyerere bukomeye cyane, kibuga kiranyerera. Umuntu Paul Kagame ari mu ikorosi atwaye ikimodoka kidafite feri, atwaye ikimodoka afite ikibazo, atwaye kimanutse kuri buranga kidafite feri. Kandi ubwo hari ntorekazi na kiringi mashini rwose binjiye basi ngo rwose ngo bazapfana nawe. Ariko ibyo twabwira ngo nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR dufitanye urubanza. Nyuma y'ibi byose aba bose bagumye kushyigikira aya mabi ya Paul Kagame, yica abantu abantu bagaceceka, afunga abantu abantu bagaceceka, aho bamushahidi basaziyemo, aho bantu nkaba General Rusagara basaziyemo, aho abantu nka Batomu rya Bagamba bamuhaye ubuzima bwe bwose, akaba yarabahembye kunera mu munyururu, abantu bagaceceka barahunga babaye ibiragi. Ariko tubabwira ngo mu banyarwandakazi mwe mwese mushyigikira iriya sisiteme ya chilling machine, tukababwira ngo muri ibigwari, kandi nyuma y'ibi byose dufitanye urubanza. Abanyarwanda barababaye, mwirirwa musenya mubasenyera mugatwara ibibanza, mwirirwa mubatwara za businesses mukabangaza. Imyaka 30 irashize harimo munyumvishirize, mumfungire, munyumvishirize, mucecekeshe. Ibi byose nyeka ko bize bikagera ku iherezo. Bana tubwira tubwira mukanangira kwiringira Kagame niho kwigira inkumi mu nzu bwake gutamaza. Ubu bwicanyi yabashoyemo, ibibazo byose yashoye mu Banyarwanda, aba bose babigizemo uruhare, igihe cyabo niho kitari kure. Kandi iyi minsi ntibigeze bategura. Ntabwo nkeka ko muri FPR bigeze bakeka imanarota ko iminsi nk'iyi izabazira. Ngiyigeze mu ikorosi rikomeye cyane. Kagame na cya kibisi kidafite feri, kidafite breke, kiramanutse muri buranga. Ngizi intore, intore kazi n'amafurage ya FPR ntabwo bazi aho kirarangirira. Ni muri Nyabugogo,
muri mpaga ntawe ubizi. Abanyarwanda Abanyarwandakazi byose twari babwiye mugabo twamubwira tuti ariko wahamagaye Abanyarwanda tukumvikana table ronde tukaganira, barafinda yigeze kugera kure cyane, baravuga ati arusha kabiri byanze bikunze zawe. Kagame ayishaka atayishaka, iyo arusha kabiri zawe kandi muzabibona. Hago ikibazo ni bari abajenerali, bari abasirikare bose, abo buri muri bo badafite amaraso. Kuki badatekereza ko nyuma ya Kagame hari ubundi buzima? Bose kunya kubinjiza mu izi ntambara n'ibibazo bazisanga bazahura n'ubutabera. Ariko ibi byose tukabwira ngo ni umusaruro w'ingufu aba bantu bose baharanira ko ibintu bihinduka twashyizemo. Byaragoranye, tubura ba Kizito bacu, tubura ba Ntwari bacu, ba Nyamihirwe bacu, tubura abantu benshi cyane bari intwari kandi bemeye gupfa bazira ukuri. Abo mu gatsiko bo bakumva ko ngo barimo kuproteja ingoma yabo. Ntore ntore kazi, ibi byose hari abazabibazwa. Reka iki kibazo cyo tube tugiritse mu Rwanda, ikibazo kirakomeye cyane. Rwa ngombwa ati bagiye kudufatira rateguza nyarwanda, ati bagiye kudufatira mbarigo ibihano, atari ko dufite amafaranga y'amadovize yadutunga amezi ane. Nyuma y'amezi ane bizagenda gute? Ibi byose barabizi neza ibigiye gukurikiraho. Agatsiko kuntu kazavaho, nabwinteza ava nk'ubufindo, kuko ibi byose design pla irahari rwose. Ntabwo naza kuyivugira hano, ariko mu gatsiko bo barabizi neza. Ibi byose birimo bitambuka barabizi neza. Nuko umunyagitugu yavuze ati njye ndabizi kama mbaya mbaya. Uko Kagame yigeze kuvuga ngo abazungu urabakura ngo n'ubundi ngo bakagukaranga nyuma ku ipanu, arabizi ko ibyo yakoze nyuma yabo, nyuma y'uko bazaba batakimushyigikiye, bataza bakimukingiye ikibaba, agomba kuzabibazwa. Bariya bose bakorana nawe bagomba kuzabibazwa, akaba ari ibibazo bikomeye cyane. Iyo babibona akazi bazoma kuvuga ngo abibeshya ngo muzagumya kwicwa na Kagame n'iriya kiringi mashini ya FPR, ngo murimo murakanga abantu mu Burayi, za Canada, za Amerika, mu Kigali, hehe hose. Tubabwire ngo ibi igihe kizagera kandi muzabazwa ibi byose muba mukora. Twebwe urugamba twajemo tutaje gukina, ntabwo dutewe ubwoba n'urupfu, ntabwo dutewe ubwoba no gufungwa, kuko tubizi neza ko icyo duharanira, icyo turwanira tugomba kuzakigeraho. Nyamuda kubabwira ngo intsinzi in our side, intsinzi iri ku ruhande rwacu, intsinzi iri ku bantu baharanira ukuri, intsinzi iri ku bantu barwanira ko ibintu byahinduka kandi mu mahoro. Umunyagitugu akaba yaravuze ngo bigenze gute, mu zihe nzira? Ariko ibi byose ntabwo yigeze ategura cyangwa atekereze ko iminsi nk'iyi ngiyi izamubana umutuku, akayibona igeze mu ikorosi rikomeye gukata, nawe yibaza ukuntu azabigenza. Banyarwanda Nyarwandakazi, turi mu bihe bikomeye kandi iri korosi udafata azarisigaramo, kandi nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Reka twambuke tujye muri Kongo turebe uko ibintu bihagaze. Weekend ikomeye cyane kwa RDF, aho intambara zaza kumenya ku gatanu ku gatatu ku cyumweru, RDF 2023 ukaba warakubiswe cyane, kugeza nubwo hari aho hari umusada bari winjiye muri za rucu hariya werekeza Kanyabayonga, bakaza gutungurwa nuko ubwo bari mu nama abavuye i Kigali batanga briefing, bo basanze indege kamo zira ya marikopteri ya Marusiya yabaguye gitumo na drone zikabicamo aba ofisiye barenga 9, agakomerekamo benshi cyane. Mibare turimo tubona harimo abakoloneli 4 n'abakapiteni n'abamajoro n'abaretona, ariko akaba arakomeretse n'abandi benshi. N'umunsi w'ejo ku wa mbere rero nabwo niko bimeze. Mu by'ukuri harimo hagenda habaza attaque frappe ziri batagetinga cyane cyane abayobozi, aho no ku munsi muri ya weekend n'undi kuri Axe ya Sake, bariya bakoloneli bari bihaye ngo bagiye kongera kugaba ibitero muri Sake, bahuye n'uva gusenya aho bishwemo n'aba basirikare bakomeye, harimo n'umukoloneli mubona rero mukabona ko mu by'ukuri RDF 2023 barimo bagenda bakubitwa, kuko iyi weekend batwaye amagana kandi mu buryo bukomeye cyane, aho indege zagiye zikora ama operasiyo akomeye cyane. Ibi byose kuko mu by'ukuri umuntu bita Paul Kagame uko arimo kugenda atsindwa, arimo kugenda yongeramo ingabo nyinshi kuri linye ya Bicumbi na
Bicumbi hariya na hariya bita Rwindi, ubu amaze gutsindwa yakomeje kugenda yongeramo ingabo nyinshi cyane kuri yo yifuza gufata ahantu bita Kanyabayonga kugira ngo arebe ko yakontrola access zamuka zijya za Rubero. Ibi byose ariko ukabona ko uko we nk'uko nababwiye ukuntu Kagame apanga za ntambara ze nimwe bwa buryo bwa kera, aho iyo apfushije 200 ashyiramo 600, yapfushije 1000 agashyiramo 300. Nizo gahunda arimo gukora, ubona ko uko agenda akomeza gupfusha arimo arongeramo abandi. Ayo mpamvu urimo kubona ko Fidesz yongeye gusaba ko ikomeza kunoneho kwitabaza n'indege, ariko ibi byose no weekend muta Paul Kagame akaba yaragizemo perte, yaragizemo gutakaza abasirikare bakomeye cyane bataranagira no ku rugamba. Abo ngabo batunguwe n'indege bari bakirimo gutanga briefings azivuye i Kigali. Ibi byose twari inama tumugira tubabwira ngo intambara za Paul Kagame arimo arazitsindwa rwose ku buryo bugaragara cyane. Ibyo tukibaza tuti uyu mugabo aratekereza iki? Mu mutwe we harimo iki? Ko gumo yo kuyataka ntabibona. Ibyo byose ariko tutari tubabwira ngo ntabwo kubabwira amastrategi ya Fidesz hano, ariko gahunda zirahari kandi umunyatugwa arabizi neza. Izi ntambara zose barimo gusa n'uko abana b'abanyarwanda barimo gupfira muri ziriya ntambara ni benshi cyane, kubera ko za skoyi zagarutse muri gemu, ariya marikopiteri za komovu zagarutse muri gemu, ariko ibi byose ukabona ko mu by'ukuri Kagame we akomeje kohereza abana ba Rwanda. Sinzi icyo ashaka kugeraho, batekereza ko wenda ashoboye gufata Goma, yabona wenda ka exit k'ibiganiro, ariko sinzi niba bizakunda kuko umuntu bita Fardes nabo bariye Karungu bati tuzarwana mpaka ku musirikare wa nyuma, kandi bafite icyizere kubera ko barimo bagenda batsinda ntambara cyane. RDF iragenda iruzinga cyangwa iburiramo abasirikare bakomeye cyane. Ujya kumva ko buri weekend iminsi itatu gusa ufushije abakoloneli nka batatu, hari icyo bishatse kuvuga. Abahagiye abakapiteni bangahe, abaretona n'abasuyetona bangahe? Izi ntambara rero ukabona ko mu by'ukuri abana ba rubanda bakomeje kugirwa ifumbire mu misozi ya Kongo. Hari abantu rwanda tuvuga tuti ubundi izi ntambara mu by'ukuri aho Paul avuga ngo bagiye kurwanira Abatutsi, ariko ubundi Abatutsi bavuga na ziriya koruta zo muri Rubaya, ariyo mpamvu mubona ko bose batemba bajya hariya kwibaza uti saba Abatutsi baba muri biriya myobo ya Rubaya bacukuwemo za koruta. Ariko iyo tukaba tubizi neza ko ari amapretexte yakoranaga n'ibi bisambo by'abaterioriste, biriya bisambo n'amakompanyi bya za military corporation companies ziba zifinansa izi ntambara, ubundi bakaba baragize imana nka Paul Kagame wahisemo kuba tipo mu kinyejana cya 2021, ahafata abana ba rubanda bakajya kugirwa ifumbire muri Congo, kugira ngo abo ba imperialiste n'amakampani yabo bakomeze kubona iby'ubusa. Ubona umuntu wita Paul Kagame akibeshya ko ibyo asahura azabigiramo amahari, kuko tubizi neza ko nk'abandi badiktateri bose Saddam billions yari afite zariwe n'abundi n'abamufashaga ba Mobutu ma billions bari bafite ntabwo byabuje abana gukena. Ndetse na Paul Kagame nawe rero nk'iyi Rwanda classified hazazamo na episode yerekana aho imitungo ye ijyanwa, aho ajya gukora za branch madarija ku buryo umunsi uwo ari wose Kagame azaba atakiri ku butegetsi, n'ubundi imitungo ye izafatirwa ari aho baguze ayo mazu ahenze, aho bagura ayo mahoteli, aho bafite imitungo, aho bahisha amafaranga. Nakumenyesha ko uretse kuba bizaba ari ikibazo ku Banyarwanda bishishijwe inzara, ariko mu by'ukuri n'umuntu wita Paul Kagame atakiri ku butegetsi bizafatirwa nk'abandi badiktateri bose. Ariko mu by'ukuri tukaba tuvuga ngo ibyo akora arimo gusa arahemukira abo yabyaye, agahemukira n'abuzukuru, cyane cyane ko we nk'uko tubivuga we ibya Paul Kagame ntabakwirirwa bivuga, kubera yuko niba hari umuntu ukoze ibintu bibaho ku ino si, kuko abantu basigaye bavuga ko Hitler atakoze nk'ibyo Kagame yakoze. Kuko umuntu wita Paul Kagame afite amaraso ku ntoki, kiri ni mashini ye ifite amaraso ku ntoki, aho twibaza tuti yakagombye kuba ari busaba abanyarwanda kuganira, ariko we ngo ahisemo ngo azica abanyarwanda, none isi yose iramuhagurukiye. Ngo tuzarebe uko bizagenda. Wowe ntore kazi muri diaspora, nababwira iki? Ngaho mwongere mutegure za Rwanda Day turebe isi yose yaba amenye ko muri abakiri mu kigikira kiringi machine, isi yose irimo iramobiliza yereka isi yose ko mwebwe ntorekazi mwebwe mushyigikira Paul Kagame na kiringi machine yiwe mwese ntawe mutaniye, kandi nyuma y'ibi byose hazaba ipfunwe, nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Nkuko bisanzwe rero mwakumwe nanjye François mutuye mu bukozi bwa Radio y'Ubumwe,
mbanje kubabriefinga, kubabwira muri make ko biba bihagaze. Iyi ntambara turayikurikirana cyane, hari byinshi ntababwira biba birimo bigenda cyangwa bitaraba, ariko bashaka kubabereka ko mu by'ukuri nk'uko nahoze mbabwira nti Banyarwandakazi, radio umwe, radio ya revolution, radio igomba kuba ku rugamba, kandi mbabwira ngo abo twatangiranye intsinzi turayibitseho. Buri munsi turababwira ngo intsinzi yanutse, bakagira ngo imikino, ariko nababwira ngo umwanzi duhanganye nawe amaze kugera kuri ya pwe, nawe ubwe atazi icyo arimo gukora. Ariyo mpamvu mvuga ngo arimo aratera ya migeri ya nyuma y'indogobe. Ayo mpamvu ndimo kuvuga ngo Banyarwandakazi, mukomere, buri wese aho arakora icyo agomba gukora. Niba uri umuhinzi, hingira impinduramatwara. Niba uri umupasiteri, koresha cyangwa igisha bwiriza impinduramatwara. Niba uri umwarimu, igisha impinduramatwara. Aho waba uri hose muri pozisiyo, hagarara kigabo, kubera ko igihe kirageze cyo gusunika agatsiko, kandi ntabwo tukiri twenyine, kubera ko rya jwi ryacu ryarumvikanye, rya jwi rya William Ntwari, rya jwi rya Kizito, rya jwi rya Niyomugabo, rya jwi rya ba Rwigara, rya ba Sendashonga, rya n'abandi bantu benshi cyane, ijwi rya ba Idamange, ijwi rya ba Karasira bafungiye hariya, ba Mushayidi bafungiye hariya, ijwi ry'umuntu bita ba Rashidi, bariya bose ni benshi cyane, ba Bahati twabuze, baho tuvuga ngo Imana itabarira mu kwiheba, Imana itabarira mu kwiheba. Paul Kagame wigize akari akajya he? Reka kwimisi utigeze uyibonuza, bakunzi ba Cyrill Machine, ntabwo mwigeze mutegura ko iminsi nk'iyi muzayiboneza. None icyo gihe kiraje kandi kirageze, kandi hagowe abo bose bakomeza kwiruka inyuma ya Cyrill Machine, kubera ko nyuma yose hazaba urubanza. Ndangirize ku iri jambo ngo nyuma y'ibi byose, Paul na RDF, Paul Kagame na FPR yiwe, tufitanye urubanza. Banyarwanda murebe kure, Banyarwanda mukadiri, basirikare mudafite amaraso ku ntoki, mukadiri ku nyuma ya Kagame hari ubundi buzima. Urakoze.